Murakoze, Nyakubahwa Minisitiri w'Umuco na Siporo, ukaba umushyitsi mukuru muri iki gikorwa, umuyobozi w'akarere ka Nyanza, Nyakubahwa Depite turi kumwe hano, Nyakubahwa Munyamabanga Nshingwabikorwa wa Komisiyo y'Igihugu yo Kurwanya Jenoside, Nyakubahwa Umuyobozi w'ingabo zikorera muri Nyanza, Ruhango, Muhanga na Kamonyi, ariko mukaba munahagarariye umuyobozi w'ingabo zikorera mu Ntara y'Amajyepfo, umuyobozi w'Inkeragutabara mu Ntara y'Amajyepfo, umuyobozi wa polisi, umuyobozi w'akarere wungirije, Nyakubahwa Perezida wa Njyanama y'akarere ka Nyanza. Ndagira ngo bavandimwe, baturage, inshuti z'akarere ka Nyanza muri hano, ndagira ngo mbanze mbasabe nk'uko umuyobozi wa gahunda cyangwa umusangiza w'amagambo amaze kubivuga, mu byo ndi bukore bizanye hano bikomeye harimo guha ijambo umushyitsi mukuru, ariyo mpamvu ntari bukomeze abari aha bose bataratega amatwi. Abana, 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 mufite ikinyabupfura, mwareze neza, muceceke rero mwongere gukubagana niba uko bimeze. Ko nyibumva ab'inyuma nabyo ndasaba abarezi babo ko bababwira. Nyakubahwa Mushyitsi mukuru, ba nyakubahwa mwese muri hano, uru rumuri rutazima, uru rumuri rw'icyizere twakiriye ruje rwubakira ku bikorwa byinshi byiza nabyo bitanga icyizere kandi byakemuye ku rugero runini ibibazo by'u Rwanda n'Abanyarwanda. Kubera iyo mpamvu ntabwo dushidikanya ko uru rumuri rutazahemba, rutazazima, ntabwo tubishidikanya, kubera ko rwakiriwe n'Abanyarwanda n'Abanyarwandakazi b'aka karere n'ab'igihugu aho runyura muri rusange, bamaze kwiyubaka nk'uko tumaze kubyumva no mu buhamya bumaze gutanga. Nyakubahwa Mushyitsi mukuru, turagira ngo tubahe icyizere kuri uru rumuri natwe twakiriye nk'ubuyobozi mbere na mbere, tuzabugeza ubutumwa, tuzabugeza ku baturage bose b'aka karere ndetse n'ab'Intara y'Amajyepfo, kandi koko ruratanga icyizere, rwanakiriwe n'urubyiruko narwo rwakuriye muri leta mu Rwanda rurukunze kandi ruruha indangagaciro zikwiye n'icyerekezo gisobanutse. Ndagira ngo rero munyemerere noye gufata umwanya munini, kubera ko ijambo rikuru ni iry'umushyitsi mukuru nyine, ahubwo nongere mbibutse gutega amatwi ijambo ry'umushyitsi mukuru. Nyakubahwa Mushyitsi mukuru, umwanya ni uwanyu.